umva ijwi bituma ijya ko hahiye koko bimeze biti ariko ndatubwiye ibuke gukora subscribe kuri channel yacu ubundi hajya hahira rimwe koko bime hadashya bantu banje reka dutangire filime yacu nabonye hari abivugisha ngo inzara inyota umunaniro kurara hasi none ngenge no gutanga ikirego kuri police yego leta iratubwira ngo twihangire imirimo ariko se ngiye mugiye nta bushobozi mfite Ovasha uziko njye ari nkaho ndi mumva mwisanduka akakanya ure gukwivugisha iby'inzara bikuvugisha ngo ngwe leta leta se yagufasha iki ngiye ubu ngubu muri akanya nkaho napfuye ntanubwo nkiriho ahubwo dukora iki se wakigoryiwe rebe ubwanwe ufite ubwo bwanwa ufite bungana gutyo nani igitekerezo wagira cy'ukuntu umuntu yarya ariko se ubwanwa nibwo butekereza ahubwo ko ufite ubwonko bumeze nk'ubwisaza sazi se urabizi akurabizi nkurusha n'ubwenge reka nitekerereze ikintu twaryiye umunsi wakinwe ufite ubwenge ubuse tuburanjira eshatu nta bwenge ufite ubejo bundi yuza kugira ubwenge ntabwo tuba twaraye turiye ubuse inda yanjye yahombanye gutyo ubwo bwenge ari wabutumye hehe wajya Nasoni sha Hanyuze ukavuga ngo ufite ubwenge ubuse tuburanjira eshatu ari wabutumye akurazi mwana nekereje akantu Waretse tukigira imizimu tukajya twambura abantu n'ubundi ko narupfuru rurenze urunguru akuzika byo wakinuwe usibye ko ufite ubwenge bucya nk'ubutajya no mu kibiriti ntabwo twabikora turi babiri twenyine dushaka undi muntu wa gatatu agabanyuka dushaka undi muntu wa gatatu kira cyane ntabwo cyajyamo yihamagara Ariko sha ko munsi fura no mumotari tuzaruzingwe mbanze nkubwire ubundi ubwo wari kiranayuye dore ngo kirayurara ase ubundi baretse no gushira muri diro iratuma urya uyu munsi diro zanyuma mwabuze nayo kwiyogoshesha ubwo zagira gahunda reba nkawe warwana we uziko nata ngushoreza rureshya ni nanasi urabona ubwanwa mfite nge ntakubwira ibintu bikarya tuzu tega amatwi wumve Utwite dushaka icyo kurya kano kanya. Ubwanwa se baraburye. Uyu nguyu se muri kumwe ko ntabwo afite kandi akaba kurusha ubwenge. Umva urwanara ntabwo waburya ariko waburisha abana. Yego ko gusura ko yakunaniye. Umira ubusare ngo mwemeze. Yarapfuye. Nuze ko yapfuye ntiyansize. Mutuze shambere ko ubundi uri bukaba mushobora kubwembere wo kwigira imizimu. Twagiye ubu ngubu kuri dira. Kwigira imizimu? Ngaho noneho utaburaye muri mwebwe nta nkurikiye ariko uzi ko ari byo peti gukurikira kiriya kiganza ubu ngubu wa mushinga tugiye kuwutangira sinzi neza nimba ibintu biri buza kurya ni nkaho twayariye shitani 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 one way to survive what if any just kiri mu ishyamba kiri hari kiri mu ishyamba si mu munsi umuntu ugira ibyo byuma do mu ishyamba arwana wari uri hehe ubutaka bwari bwakumize ko watinze sha ubu kiragira ngo kize kuduteza we rero twagiye rero akazi karatangiye turabigenza gute akazi karatangiye ngenge kubera ko hari zapanze ndimo no kubona hari abantu barimo no kuza rero birazimye ko tujyambure imizigo tugiye kubambura imizigo tujye twikomereza reka twitsinde rero twagiye Tujye mu kazi
bishire ko bari kuvuga ngo bazimo bazimo. Ngo garo nta kintu bumaze. Ubu ngo bibi mutwari kubibona ubwango bwanje butari. Mere shitani yoba daimon shiri wange bamutwa shiri wange chika shitani kigeze bitani we shitani ama daimon shiri wange shitani cyabahora aramutwa aramutwa shiri wange nyina aramutwa aramutwa chika rwatubye witonze abasiri ngambira witonze ngira witonze ama shitani yumweru shitani zumwara zibambije kuri abasiri aramutwa shiri wange amashitani yumwe nase amashitani mahuri hara hepari yepo wafashije sifashe nase amashitani ra urako abizi nange ndi shitani reka nze mwere uri kimwe na bose uri kimwe oya ubyumvise nabi dikavuke ndakubwiye ngo na ayo mashitani nago je nkanga nge ngiye kugenda nyice ngafashe reka nze mwere Munda spa nayumwe ariko genda ngarureshe diwa barareshe diwa ariko bagabarasa umbase akanze mwe ko mpera umugabo sha ubwo bushitari si ubwo na shitari zibazo umwe ari cyuri mwishamba si bumuzi umuntu ugira ibyo byuma do mwisha shitani uje yitwa izina rya monster mama Go! Cannot be walk away! Mama we! I'm going to go to the house! I'm going to go to the house! I'm going to go to the house! Ereganya binjiye nyinjiriye Ereganya binjiye ngendereye Ngonji on the beat Ereganya binjiye nyinjiriye